Mwite Kenny Sol cyangwa se umwite Rusanganwa Norbert. Uyu ni umusore uzwi muri muzika nyarwanda, yavutse mu 1997. Uyu Kenny Sol yashakanye na Tunga Kunda Alliance Yvette. Ku myaka 27 niho yasezeranye n'uyu mukobwa. Kenny Sol kandi mbere y'uko aba umuhanzi yinjira mu muziki, yabanje gukinira umupira ikipe ya Kiyovu Sport, akinira n'iyitwa Esperance FC, ananyura mu makipe menshi matoya. Uyu muhanzi Kenny Sol ni umwe mu Banyarwanda biteze cyane, bazamutse cyane muri iyi minsi. Kenny Sol yavukiye mu mujyi wa Kigali mu muryango w'abana batatu, akaba ubuheta yize amashuri abanza ku Kabusunzu, ayisumbuye ayasoreza i Musambira. Mu mashuri yisumbuye niho yatangiriye kujya asubiramo indirimbo z'abandi bahanzi. Nyirarume niwe wamufashije kwinjira muri band. Uyu rero Kenny Sol yasoreje amashuri mu muziki w'ubugeni y'u Rwanda, icyo gihe ryitwaga Nyundo Music School. Ubwo yigaga muri iryo shuri mu mwaka w'2016, nibwo yihuje na Billy Ruzima ndetse na Moise Mugabutsinze, batangiza itsinda rya Yemba Voice. Bafatanyije baje gushyira hanze indirimbo zitandukanye nka Turakundana n'izindi ndirimbo zakunzwe, ariko izo bagiye basubiramo cyane cyane iza Sauti Sol zarakunzwe kurushaho. Kenny Sol rero yaje gutangira gukora wenyine, aza no kugira amahirwe yo guhuza na Bruce Melody, baza gukorana binyuze mu itangazamuzika aho yari kumwe na Juno Kizigenza. Icyo gihe yashyize hanze indirimbo zakunzwe nk'Ikinyafu, Agafiya n'izindi. Urugendo rwaje kurangira atangira gukora wenyine, kandi nabwo biramuhira, ashyira hanze ibihangano byinshi cyane kandi byiza byakunzwe. Imyandikire ya Kenny Sol irihariye cyane, bikaba bituma n'ibihangano bye biba bifite umwihariko. Kenny Sol, imwe mu ndirimbo z'uyu munsi cyangwa se zigezweho muri iki gihe, harimo izitwa Hustle. Amaze gushyira hanze iyi ndirimbo yaramuzamuye cyane, imugeza ku rundi rwego abantu batuyumvishije cyane. Hari n'indirimbo yigeze yitwa Karite yakoranye na Double J n'izindi nyinshi. Mu gihe amaze muri muzika yagiye yibikaho ibihembo bitandukanye birimo Best Music Video, icyitwa muri Isango na Muzika Award, iyi yari 2022, Best Male Artist muri Kiss Summer muri 2022, kimwe na East African Superstar muri Oda Award, ibihembo bitangirwa muri Ethiopia, nacyo yaracyegukanye. Ni Kenny Sol wagiye wegukana amarushanwa menshi agiye atandukanye. Kenny Sol yitabiriye ibitaramo birimo byinshi cyane. Yagiye hanze muri uyu mwaka, bigaragare ko uyu mwaka umuhanzi Kenny Sol yakoze cyane. Norbert kandi niwe wari uri kumva mu minsi ishize, ibitaramo byose baramutumiraga. Mbibutse ko yabaye umukinnyi wa Kiyovu Sport, akinira na Esperance FC. Abenshi bibaza uburyo umukinnyi ahinduka umuhanzi, gusa byose n'imyidagaduro birajyana. Abakinnyi benshi usanga bafite ama écouteurs mu matwi, ariko burya ntago baba bumva ibiganiro, abenshi baba biyumvira indirimbo. Gusa uyu Kenny Sol nawe ni uko nguko yavuye mu mupira akerekeza mu muziki nyarwanda. Reka tumubwire ngo ishya n'ihirwe mu muziki nyarwanda. Njye nari Emmanuel.